Ndagaramiye, dore n'ubundi mba nanananiwe. Ese mwana, ubundi uri kunkubita buri Inzara kanya? Iranyishe. Ni ibikoresho wamaze ndakura syawe. Mane, umva, igifu kiri gusa ubusa we. Wamaze ndakura. Reka tujye kwiba. Tujye kwiba hese kose? Tujye Batumenye. kwiba kwa rwa bosi, rwa rundi rwitwa Filimoni Comedy. Ngo Farawo? Filimoni Comedy. Farawo se yazutse kandi? Kiriya kibosi cya hariya hirya cyitwa Filimoni Comedy, ariko wowe ntabwo ukizi. Filiboni. Gifite ibintu, gifite. Harya ngo ni Filiboni Comedy? Uzi ko ari umukire koko? Reka mwana, tujye. Bambwiye ko abantu bose baba bitwa ba Comedy baba ari abakire. Oya, nako niba dufata. Twibye inshuro zigera mu 1000, none ino nshuro y'1001 niyo yatunanira. Ntambwe ibayo, ntambwe ibayo. Reka, reka. Yani. Mwana, ubwo ni bwa bwoba bwawe, reka tugende. Ah, mugani, reka nde kwihagararaho bya gisazi, tugende. Tugende sha. Abo bana b'abagabo bane cya kigo. Tugende ikigali. Ko ndayifata ye, ndayifata. Uramvunye yewe, uramvunye. Izina rya Yesu, ibyo wagiciro banyibye zina. Ubu se umuntu wakinishije kwiba Filimoni ninde? Zima. Ariko nsanze hari uwazibye, umva, nabajyanayo, ntabwo byarema. Ubu se ko bantwariye inkoko, noneho ubu ngubu ibyo ngiye gukora bingana iki? Nari nkoze umushinga w'amagi n'amasake no kubangura, none bansubije ku isoko. Nari maze kwandika izina, kanjye kureba amanyanga, ariko buriya aba bazi, ariko kanjye. Amanyanga, amanyanga, icyamamare. Niko yemu wagacho manyanga, enda enda ye enda we. Umeze ute? Sha, ariko sindi, ubanza harimo n'urushwima, niko sindi. Ni ubuyoka se? Ntabwo ari ubuyoka. Wahora ni iki k'abajura bankozeho? Abajura. Abajura. Banza wihagarike, nta mugabo unyara agasize. Habura manya, abajura bankozeho bamaze nturikunda kubwira ngo iki ko Nimubwira ko tuzi muri karitsiye, cyangwa niwe mukire wa mbere. Noneho mubwire ko za nkoko zanjye 20 nizo nari nafashe agashinga ko kuzajya ntera amagi, nako inkoko zanjye zitera amagi, ntabwo ari njye wagakwiye kuzajya nyatera. Ese ubu ntabwo bankuye ku Uzajya nkoko? utera amagi. Inkoko zari kuzajya zitera amagi, noneho njye nkatura nyine, nkaturagisha. Ah, ibyo si ikibazo. Ibyo si ikibazo Nari rwose. naguze n'imashini yo guturagisha, none se ubu nzajya nkora iki? Ntacyo, reka, ariko reka nkubwire, njyewe umva nkubwire, uzamwicara, ariko tuzavugana, uzampa amafaranga. Ese Filimoni, nabuze iki? Amafaranga? Njye nabuze amafaranga? Ah, komera ugasiyora amashashi, reka ibyo tubirebe. Amashashi ari muri iyi, amashashi ari muri iyi. Ntabwo waba uzi amazina yabo se ngo nkwereke ukuntu tubita tubajyana hahandi mu Gisaka kugira ngo duhite tubazana direct? Ariko ntugakeke uri umuntu w'umugabo. Ariko se umuntu w'umugabo koko? Ariko ubanza uribwa kunda. Ese ubu waba ufite ibibazo, inda yo ntikurye? Sha, birashoboka rwose, ubuyoka ni agahishyi. Waba we. Kandi wenda gutera. Ahaha, Baravuga reka amanyanga, njyewe ugira agatwe gatoya karinda urugomo. Ahubwo reka nkubwire. Aya, reka n'umutwe. Njyewe Ujye. nzakora, reka. Uzampamagare cyangwa uzanabire. Harya ntufite nomero yanjye? Nimero yawe ngayimere yimwe. Ni 027 41 72 984. Ubwo uzambwira. Ndumva bitari gucamo, ariko Oya, biri nzakubwira. gucamo, bizaca. Mva mwana. Iki? None se ko kari agakoko twakibye? None se none Washyiramo amazi, watogosa ukarya. Ndebera. Umunyu Ubu n'amazi. ngubu twaba twibye. Wakora umuti wa kintu. None se ubu ngubu twaba twibye agakoko, tukabura kugafiritiza neza ngo natwe tuzane amavuta? Kandi nawe Reka mwana, Ukamenya tujye ngo gushaka nkubwire. akazi. Mwana, ushyiramo amazi. Tujye gushaka akazi, ariko kuki ubundi, kuki uba Ntabwo umunebwe? ngashobora. Ubwo se uzavamo umugabo meze ute? Reka tujye gushaka akazi, tugende. Ubundi se uragasabana? Nese ubu twabura ababosi bakaduha? Ubwo uragasabanya ukore, reka tugende. Tugende. Mujye mureka kwerekana urwo rusura aho ngaho. Bose wadaye akazi. Pasi pasi, kiriya gice kireshya kuriya. Vaye hano, vaye hano, vaye hano. Njye naje, bose. Ndashaka akazi, bose. Ko ndeba mumeze nk'ibihumyo byumiye ku mugeni se, bimeze bite? Bose. Akazi? Ubwo se muri mwe ko ndeba mumeze nka za nzogera z'imbwa? Nese bose, urabona inda yawe ingana Bose. n'iyanjye? None N'ibibero itambanye n'umugongo. twarabyoye. Umva mbabwire, uko uko murabishobora. No kuguhera byose. No kuguha. Mu gipangu kwa manyanga. N'akazi kose twagakora. Umva. N'uyu musatsi igihe nawogoshe. Umva, murashaka akazi? Ii, Kwa manyanga kwa n'imbere, n'imbere. Ko muticara ni kwa vuba vuba? Reka twicare, bose, icara. Nta kazi mukeneye? Ii, reka twicare rwose, turagakeneye, bose. Akazi rero kanjye, muri kumva? Muri kumva, muteze amatwi neza? Yego, bose. Mugiye kugenda munshakire isazi izi ebyiri. Ebyiri. Isazi haka y'ingore n'isazi y'ingabo n'ibinani, buri wese arebe ukuntu amenya ikirundo cy'amabyi. Muri kumva? Eh, Muri ubwo kumva? Bose. Ku kirundo cy'amabyi buri wese arajya hazaho isazi, isazi, isazi. Muri tuma manini. Vuba mucapurisha icyemezo, ariko yaraje mbereke ndebe ko bari buzizane koko. Kanze mpamagare Filimoni Comedy, kanze mu ba baginga banze tipe, banze muryeho amafaranga. Bite sha Fili? Manyanga, ba bantu ndabafite, gira vuba vuba uzane izo pinda aho ngaho vuba vuba. Turi kumwe rwose, nta kibazo. Zana izo cash vuba vuba. Gira vuba, gira vuba, gira vuba rwose.